Dobrý rukou, mraho. Mitchell. Ndizera ko mwese mumeze neza. Youth Connect ya duhurije aha ngira ngo mbanze mbashimire kandi twizihize imyaka icumi Youth Connect ibayeho kubishimira ababitekereje ababyitabira ababigiramo uruhare buri munsi kuko nibyubaka igihugu cyacu duhereye ku rubyiruko ubundi kubaka arugo bisa nkaho bigaragara ko bihera hejuru ku bakuze nkatwe ariko mu by'ukuri bihera hasi ariko mbere yuko nkomeza ndakomeza gushimira abo bose abafatanya ibikorwa byo kubaka mvuga hari UNDP hari Koika hari n'abandi benshi imiryango mpuzamahanga ibihugu nagira ngo mwese mbashimire igitekerezo rero cyo kubaka igihugu gihereye ku rubyiruko ni ukuvuga ngo turubaka duhereye hasi tuzamuka ariko noneho duhereye no ku mateka tujya imbere muri ibyo bihe by'imbere nyine bijyana n'iterambere bijyana n'uko abantu baba bifuza ko igihugu kimera cyane cyane duhereye nko ku byacu uhereye ku Rwanda uhereye ku bindi bihugu bya Afurika iteka muri uko kubaka ni uguhora twibaza ndetse nagira ngo urubyiruko ibyo mukora byose mujye mwibaza hano hari urubyiruko rw'u Rwanda hari n'urubyiruko rw'ibindi bihugu bya Afurika duhuje byinshi ndetse ni byiza ko Youth Connect igera mu bihugu byinshi bitandukanye itagarukiye ku Rwanda gusa nubwo ariho yahereye ni kubera ko dufite ibibazo duhuriraho ariko noneho mujya mwibaza kubyibaza ntabwo bishaka kugomba kuba ukuze cyane bishaka ko muhera mukiri bato kwibaza ngo u Rwanda Afurika ikibazo ni iki kugira ngo tube tudateye imbere aho ibindi bihugu byose ku zindi ntara z'isi biteye imbere mwibwira ko ari iki niba ari ukwemera turemera ngira ngo byagaragaye no mu mazina y'abatubanjirije bavuze mbere bose amazina yabo arerekana ko bemera
by'abashore bashoboreshwa n'umukiza Abdullah harya ni iki? Utuma twishima na Abdullah cyangwa ni wa wundi nyaragira ngo ni umuremyi wa wundi ushoboze abantu byose wowe aha nyirahategeka Imana urumva ko ubu nuwahagurutse abandi hano amazina ya benshi arangira ari Imana ari urumva ko aho tumeze neza sibyo ariko noneho njye ndasubira inyuma mbaze ko twemera Imana ko turi abantu yaremye nk'abandi bose abemera baremwe n'Imana kuki yageze mu Rwanda yageze muri Afurika abo bantu b'Imana bagasigara inyuma hari uwabinsobanurira hari uwamfasha kubisobanukirwa kubera iki tugomba kubyibaza ko twemera turemera rwose bihagije reka two kubitindaho ibyo ngibyo kuko kubitindaho iby'Imana na biraturenze reka tujye ku by'abantu noneho hari ibyo tudashoboye nk'abantu bishoborwa n'izindi mbaraga arizo wenda abantu nyine bita Imana ariko reka njye ku by'abantu dushoboye abantu hari ibyo dushoboye icyaba kibi dushoboresha icyo ari cyo cyose ariko hari ibyo dushoboye kandi nk'abanyarwanda nk'abanyafurika turi abantu nk'abandi isi twese uko tuyituye birazwi ko hari ibihugu bikomeye bikize ndetse bibwira abandi uko bakwiriye kubaho bibategeka bavuga ngo ngomba kubaho utya aho ngaho jye ngira ikibazo nk'abantu ntawaremye undi twaremwe na za mbaraga zindi tudasobanukiwe neza ariko nk'abantu jye nawe n'undi waba uva muri Amerika waba uva mu Bushinwa waba uva mu Buhinde waba uva mu Rusiya waba uva mu Burayi waba uva hehe jye nawe turi abantu ntabwo nta muntu waremye undi aho niho dushingira ko abantu bagomba kubahana kuko ntawaremye undi ntabwo waza ngo untegeke uko ngomba kubaho ndakwangira mbaho nk'uko bikwiye nk'uko mbishaka ntabwo byaba nk'uko wowe ubibona cyangwa uko ubishaka kuko
ntabwo ndi umutungo wawe ntabwo ndi ntabwo ndi itungo ryawe ibyo rero nibyo bivamo biheraho ka gaciro tuvuga buri munsi agaciro abantu nibo bakiha bakigenera ugomba kuba utekereza utyo ugomba kuba utekereza kuri umuntu urimo ubushobozi ariko wenda bufite aho bugarukira ariko ibyo ari byo byose nubwo bufite aho bugarukira ni nk'uko n'undi nawe ubwo bufite aho bugarukira twese rero turi abantu kimwe mu mitekerereze rero uburyo bw'imitekerereze bugenga ibikorwa ibyo ari byo byose naho bihera niyo mpamvu rero nabaje cya kibazo cya mbere ibyo kuki bigera ku Rwanda cyangwa bigera muri Afurika bigasa nk'aho ku bintu byinshi cyangwa byose turi inyuma y'abandi bose ndetse ku buryo bisa n'ibibahaye kutubona nk'aho aribo baturemye icyo ni ikibazo tugomba kwibaza ndetse dukwiriye kwibaza turi bato kugira ngo dukure dushaka igisubizo cy'icyo kibazo nta kare nta muto bibuza umuntu gutekereza imbere hazaza cyangwa uko abantu bakwiriye kubyifatamo mwebwe urubyiruko rw'u Rwanda rero niyo mpamvu duhuriye hano nifuje kubagezaho icyo kiganiro kandi kivuga ngo ibyo dukora byose wajya mu mashuri kwiga ndetse ya primaire ukazamuka ukajya mu yisumbuyeho ukazamuka ukagera muri universite ibyo wiga byose iki kibazo nabajije gikwiriye kuba hari ahantu kiri mu bwenge bwawe gihora kikubaza ngo ariko igisubizo cyaboneka gite cyangwa se wagira uruhare ruhe mu gutanga icyo gisubizo contribution umusanzu wawe waba uwuhe ibyo ukora byose uravuga utari ko yewe noneho rigahera kuri wowe wowe nk'umuntu mbere y'uko ugera ku muryango cyangwa ugera ku gihugu ubanza unihereho yewe ndi umuntu muri njye hari ubushobozi ndashaka ko bwagira icyo bugeraho wahuza n'undi nibyo niko byinshi bigerwaho niyo mpamvu youth mwese ko muri aho urubyiruko muri hamwe ibyo mwageraho muri hamwe bingana n'icyo buri umwe yageraho mubiteranije ariko rero ibiteranywa bigomba kuba bihari mu biteranywa hagomba kuba harimo uruhare rwawe ntabwo wateranya iby'abandi gusa wowe ngo ubivane mu giruhande oya ubwo twese twahuriye kuri icyo giteranyo
kuvuga ngo turubaka igihugu kandi uko twubaka igihugu turiyubaka kuko natwe turi muri wa musanzu rusange twahurijeho sibyo aba urubyiruko babanje kuvuga rero bababwiye ibintu bimwe mwanaheraho kwiga bavuze kwiga kwiga ni ukumenya kumenya kugira ngo ugende usubiza kubishoboka cya kibazo cyo kuvuga ngo ariko turi abantu noneho twese nk'ibiremwa kuki bigera ku Rwanda tukaba turi inyuma kuki bigera muri Afurika tukaba turi inyuma nkuvuga ngo hari ikibazo tugomba gusubiza uruhare rwanjye rero ni uruhe what's my contribution towards the solution kumenya kuvuye mu ishuri mu kwiga kurafasha birafasha muri yanzira yo gushaka ibisubizo ntabwo ari cyo cyonyine ntabwo ari byonyine kuko hari n'abagira umusanzu batanga ndetse ufite akamaro bataragiye mu mashuri menshi cyangwa batararangije ayo barimo ariko iyo wize iyo wiga biguha amahirwe yo gutubura wa musanzu waba kuri wowe kwiyubaka cyangwa se ufatanije n'abandi kugira ngo igihugu gitere imbere ndetse bikuvana hahandi ariko urwo sinzi niba ibyo mvuga mu nkurikira neza ubu koko mwebwe mwabaho ukatuvuge ukamere no kugita ku muntu wakwishimira ko ubeshejweho n'ukundi akugaburira yagushimisha kuvuga ngo burakeye noneho icyo mfungura uyu munsi kirava he cyangwa ngo utegereze ngo kanaka araza kunyibuka agira icyamba murabyumva muri ka gaciro dukwiriye kuba duharanira harimo ibyo birimo nabyo aha va ku muntu rero cya ku gihugu none se igihugu cyo cyabaho gitegereje ku kindi gihugu kizakigoboka cyangwa kizakibuka ikindi gihugu cyaba kitakibutse cyaba kidafite icyo cyakigeneye ubwo tukarimbuka koko mwe mwabyemera aha ntibishoboka niyo nzira rero turimo niyo nzira dushaka ko mwebwe urubyiruko mubyumva hakiri kare ugakura wiyubaka ugakura utanga umusanzu ukubaka igihugu cyawe ngo utazamera nka kwa kundi utazakura wowe usabiriza cyangwa se ngo igihugu kigufite kibe gifite ubusa nacyo gisabize murabyumva
icyo nicyo kigenga ibindi byo ari byo byose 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 ibindi byose twakora ibyo bavuga entrepreneurship bavuga za businesses mukora ingero nziza twumvise hano biriya kugira ngo bigere kuri benshi bigira akamaro ugomba kubutekereza utyo vuba reka mbasangize ikindi kintu hari ikintu rwose kibabaje narakimenye hanyuma nza no kukizana mu nama y'abaminisitiri ndababaza abaminisitiri bamwe baraha barabizi naje kumenya ngo urubyiruko nkamwe bafashe inzira bagera ku bihumbi ngo ni ibintu kandi bibaho buri gihe ariko ni byiza ko ntangiye kuvuga ngo ni byiza ko ntabimenye iyo mbimenya akaremba narabihagaritse ntibikomeze kuba urubyiruko nkamwe mugafata iya mbere mukazinduka ukamara iminsi itatu mugenda n'amaguru ngo bagiye ahantu sinzi uko nabyita habonekewe cyangwa havye ariko hajyanye n'ubukene urabyumva hajyanye n'ubukene ni ukuvuga ko noneho mugezeho kuramenya ubukene umuntu akazindurwa no kujya njye nagira ngo niyo musenga niyo yaramute muba musaba ibyabateza imbere muba musaba ibyabakiza mukava mu bukene si byo niko bigamera nta muntu waramye ubukene ntibibaho ntimuzasubire mwakoze ishyano ababikoze bakoze ishyano rwose nongera no kubyumva hari n'abanyuze ahandi ngo bagiye gusenga ngendeza nzazana amakamyo mbashyiremo bose ngende mbafungira ahantu nzabarekura ari uko ubwo bukene bw'ibitekerezo bwabavuyemo urabyumva ntabwo abantu babaho muri iyi myaka muri iki kinyejana abantu uraramya ubukene cyangwa uraramya cyagira abantu abakene ntabwo abantu baba bari bazima ntibibaho ntibizasubire kuko nibyo bituma ibintu nk'ibyo nibyo byatuma nibyo bituma abanyafurika abanyarwanda duhora turaho imbaraga dukoresha zijya mu nzira itari yo abantu bakoresha imbaraga mu nzangano mu kwangiza gusa nuko kuramya ubukene ikizakubuza gusabiriza mu gitondo ni iki cyangwa igihugu cyawe gusabiriza kubera ko byagenze gutyo ni iki ikizabuza igihugu cyawe gusabiriza ni iki ntuzaga gusabiriza nabyo twabisanzemo ikindi kintu kiduha agaciro imico mibi rero reka
nongereho abantu ba siporo hano agomba kubahe n'abandi. Sinzi minisitiri wa siporo ari hano cyangwa abantu bo muri siporo bakora muri siporo hari uri hano? Ndabavuga badahari ubundi nkunda kuvuga abantu bahari kugira ngo siporo dushaka guteza imbere. Siporo ifite akamaro kanini cyane, ifite akamaro kuko mu buryo bwa development y'umuntu ari mutwe ari ku mubiri ari mu bikorwa bindi biteza imbere umuntu, siporo ni ngombwa. Ariko vuba ngiye kumva numva abantu bo muri siporo kandi nta federation n'imwe itarimo ibyo bibazo. Abayobora buri mutwe wa siporo uwo ari wo wose ibibazo bijyanye n'imico mibi ya corruption. Ubwo ndabibabwirira kuko urubyiruko nimwe benshi bari muri siporo. Reka mvuge umukino runaka, wari uwo gutwara amagare, niba ari volleyball, niba ari football, niba ari basketball, niba ari iki, ntabwo bishobora gutera imbere. Amikoro adahagije dukwiriye kuba dukoresha agenda aho kugira ngo ajye muri siporo ayiteze imbere, ajye ku ayo mikoro ajye ku muntu umwe cyangwa babiri muri iyo siporo abandi bagenderaho. Urugero, ufasha abantu bagiye mu marushanwa hanze, bavuye hano bagiye mu Burayi, bagiye i Burayi n'abantu 20. Abana urubyiruko nk'amwe rwose babishaka ndetse banabishoboye. Ubundi bari bakwiye kuba banabishobora kurusha niba ubushobozi bwabageragaho bukabafasha. Ariko ikibaye ni iki? Ufashe abantu 20 ubashyize muri bisi, niba bavuye aho bagiye Nairobi bashyize muri bisi, abayobozi bafashe first class mu ndege, abandi bantu basize ntabwo bajyanye nabo, babasize bagiye ngo babasangeyo. Ariko ubwo si ibyo gusa, aba bayoboye bashyize abantu mu ibasi bo bagiye mu ndege, ntabwo bagiye mu ndege bonyine even nk'abo bayobozi, batwaye n'imiryango yabo n'inshuti. Nibyo, ba bana bakina bagezeyo nta nubwo babahaye, by the way, nta nubwo babahaye n'icyo kugura amazi mu nzira. Bagezeyo barushye, bashonje, hari ubwo bagerayo bagasanga imikino yarangiye. Nibyo, ntabwo ibyo mvuga, ntabwo nibyo mpimba. Cyangwa se bagezeyo bavuye mu ibisi bajya mu firudi kujya kurushanwa, batariye bataruhutse, ubwo bikagenda gutyo. Ariko mu nyandiko muri za minisiteri cyangwa muri za federation cyangwa biranditse ko bagiye mu marushanwa Nairobi cyangwa hehe, amafaranga yagiye ni aya ngaya, abana bakagaruka uko bagiye oya cyangwa bari hanyuma.
yuko bagiye ibyo kuba dufite abayobozi bakora buryo ariko ndagira ngo namwe nk'urubyiruko namwe mujye mugaragaza ko mu byanze atari ko bikwiye kumera ntimukabicecike wagiye ugeze imikino yararangiye uratashye uraza usubiye hariya urongeye ugiye gukina volleyball nta n'uganye ngo uvuge ariko muzi ibyatubayeho tibuze ibyo umuyobozi wacu yadukoze kugira ngo erega nitubimenya tunabimubaze akwiye kubibazwa umuntu umwe akwiye kubibazwa notonere ko akwiye kubibazwa namwe mukwiye kwerekana ko mu byanze mukabishyira hanze bikamenyekana kugira ngo n'undi atazabikorera sibyo bigahagarara maze kubyumva ahantu henshi abandi ibya bindi bakina umupira w'amaguru aho gushyira amafaranga mu bikoresho bindi bitunga umubiri w'abantu bigera bite bakabitwara mu ndagu bakabitwara mu indagu murazizi kujya ku kujya mu witchcraft witchcraft is primitive don't do that yes should not accept it we are in a competition mu mutwe wa harimo indagu niyo mpamvu batahana ubusa buri gihe yes ariko noneho you must even be absolutely foolish because if you tried something so many times and it doesn't work why do you keep repeating it why do you make it a habit komaze kubona ko bidashoboka ntacyo biguha urakora ibyiki urabisubiramo ibyiki ejo urasubiramo ibyiki so ibyo nabitinzeho kuko ndashaka kubabwira ngo mwewe nk'urubyiruko uko murerwa uko murezwe haba mu rugo haba mu mashuri haba hanze mu nzego z'igihugu bifite uburemere buruta ubw'abantu babishyiraho iyo urezwe uri aho wemera corruption nta kigutwaye ibintu byo kuriganya ntacyo bigutwaye ugakura uri mediocrity mu kinyarwanda niki ibintu kiri hasi yo guciririka ariko ubwo turagendera kuri ibyo kwemera ibintu biciriritse bikajya muri kamere yawe bikaba ikintu ushobora kubana nacyo hari ikibazo mu mutwe w'umuntu iyo bikuriyemo iyo bikoranye tuzahora turi hahandi n'ubundi haciriritse abantu baciririke igihugu giciririke nuko duhore twiyambaza iki abashobora byose twiyambaze abariko tubayeho tubyemere ko mwabyemera cya mbere rero abantu bato mubanze muhanagure ibintu nk'ibyo mu mitwe yanyu nicyo kizabageza nicyo kizatugeza nk'igihugu aho dukwiriye kuba tugera muhanagure mu mitwe muvanemo ibintu biciriritse byo kwiheba cyangwa kumva ko wowe
urashoboye bigerageze byange wagerageje nibanze wumva ugira uwo mutima ushaka kugerageza gukora ikintu kikunanire byinshi bizananirana ariko cya kintu cy'ubu nibikinanira kimwe n'ikinanirana kandi ugerageza ikindi uzagira icyo ushobora naho iyo arekeye aho kugerageza ugatungwa n'abandi cyangwa no guhora cyangwa se n'indagu cyangwa aho niho hambere urubyiruko dukwiriye guhera mu byo twubaka mu byo twiyubakamo naho bitangirira no mu mashuri mugiyemo ujyajyamo ufite ibyo bitekerezo yo kuvuga ngo ngiye mu ishuri ngiye gushaka ubumenyi ibintu byose birashoboka nzakora ngere ku rwego rw'ibinkundiye rwo hejuru rw'ibyo nzabashoboye sibyo urwo n'urubyiruko rw'u Rwanda mbwira ariko n'urundi rubyiruko rwa rero rwose dufitanye isano cyangwa dufite ibyo duhuriye nk'urw'abandi banyafurika ubwo nabo ndababwiye ndabararitse ariko kandi mujye mwibuka ko bimwe ibyo tubabwira aho munyura aho munyuze twarahanyuze kera ubwo rero ndababwira ibyo mbabwira ntabwo ari ibyo soma mu bitabo ntabwo ari ibyo ni ubuzima abangana natwe tuba twaranyuzemo niyo tubabwira mujye mudutega amatwi kandi muzi ngo turabifuriza ibyiza turabibabwira tubifuriza ibyiza niyo mpamvu mukwiriye kutwizera mukadutega amatwi mukamenya ko ariko namwe mufite ibyo mwavuga cyangwa mufite icyo ndetse mwanahakanya mukavuga ngo nubwo uvuga ko wabibayemo hari ibyo ntumvikanaho nawe ibyo ndabyemera rwose n'ubu niyo mpamvu nashaka kubaha umwanya ngo namwe mumbwire hari ibyo mwemera hari ibyo mutemera murakoze cyane